Kugira ngo batabare uwashimuswe. Sinzi niba ubyumva. Ugiye kutubwira ibyakurikiyeho cyangwa dusimbukire kwa buri kantu? Noneho uri kumva, uwitwa buri kantu yazanye ngo abana b'abakobwa, bro, ahantu bacumbitse, arasambanya, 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 abona ntibihagije, aranabashimuta. Uri kumva, bro? Ngo abona ntibigize gute? Ntibihagije. Aranabashimuta. Ikintu rero leta ikora iyo hari umuntu ucomplaininze ariko atari ko twashimuswe, baratabara, kubera ko icyaha cyo gushimuta mu Rwanda kitemewe, urabihanirwa. Buriya ntibigutungure, icyaha kiramutse kimuhamye bikitwa gushimuta, umuhungu ashobora kurya ibigori imyaka nk'10. Oya, urabeshya. Bro, nyine icyaha kimuhamyeho gato, icyaha kimuhamyeho gato, ibigori yahita birya imyaka 10. Buri nguni we ntibamutwaye? Batwaye icyo bita buri kantu, kimwe gisa nk'umutanga. Ariko cyangwa ukuntu urimo urambeshya, urimo uratwika, kubera buri kantu ntabwo mwumvikana. Urabizi ko buri kantu ntabwo mwumvikana. Umva, kuba ntumvikana nawe, kuba tunumvikana, ibyo ngibyo rwose nta nubwo nta n'aho bihuriye n'icyaha yakoze. Ikindi kandi, ruriya rwana rwari rukwiye biriya bintu mo gake. Njye simwifuriza kuba wenda yafungwa nk'iyo myaka yose, ariko akantu nk'ako ngako ko guhwitura kari gakwiye. Uzi ko kiriya cyana Ariko uzi ko kiriya cyana cyajyaga gitekereza ko, urumva, k'igihugu ari nk'imbuga y'iwabo. Ariko jye ubu kweri uba ushaka ko umuntu bamufunga? Oya, ntabwo mvuze ngo ajye kurya ibigori iyo myaka yose. Ndavuze ngo byari bikwiye nyine ko babanza bakagikandamo gakeya. Ntabwo mvuze ngo wenda ngo ngewe nishimiye ko bamufunga no kubagira gute, sibyo? Ariko byari bikwiye ko kibanza kikabanza kikumva. Hari ukuntu ubona ko Abana umuntu abana nibo bareze cyangwa ni ababyeyi? Buriya ni ababyeyi. Buriya abana bashobora kuba bandikiye nk'undi muntu kuri telefone, cyangwa se bakamuhamagara kuri telefone. Noneho bihita bigira gute? Bihita biboostinga kuriya. Ubwo se buriya buri kantu yashobora gutinyuka agashimuta umuntu? Ubwo se ese washimuta umukobwa mukuru? Kubyimba Reka yari amaze. Umva se, uzi ko buriya nakubwiye ngo buri kantu ukuntu yari ameze, igihugu yari amaze kugifata nk'aho ari umuharuro wa se. Yabyimbaga kabisa, ukabibona ko nyine yamaze kubyimba, bro. Oya, urimo urabiba urwango, ndakumva. Oya, byenda byihorere sha, we ntabwo wabibonaga se? Ariko du ntukajya ushaka nawe kwigira nyoni nyinshi. Ni ukuvuga ngo hari imikino umuntu akina niyo adashobora gukina. Baragira bati hari ibikino bidakina bijya mu nka. Uri kumva? Hari ibikino bidakina bijya mu nka. Iyo ubikiniye mu nka Ni ukuvuga ngo bahita bagucyamura. Ya ngo ni umushumba agira. Ya ngo ni umushumba bafite. Ayigucyamuza amatwi, bro, pa, akagucyamura amatwi, bakayacyamura.